Kubagaragariza ko nkunda Dumba, nanamwihebeye mu by'ukuri, kigatuma ngaragaza urukundo rwa nyarwo, nuko Dumba bigusezeranije. Wowe man, urapfukama. Bigusezeranije ko nakwihebeye, nagukunze, kandi nta n'uwo uzakundutira. Ikindi kintu nshimangiyeho ni uko ufite iminwa myiza iryoshye yoroshye, ni uko ufite amaribori kandi ufite ibyiso byiza rwose ubikaraga nkabona nanjye ubwanjye ndatwawe. Man, kuri seri. Nkanirangirizaho. Kuri seri. Biri serious. Dumba, I love you so much. Anyinjira mu buzima nese azi urukundo nakunze Dumba ko rungana. Kandi ikindi, icya mbere cyo bashobora kubona umuntu yiturije, sibyo? Cyane ko nagiye mubona ku nkoranyambaga nyinshi zitandukanye, ibintu byo guhora bakora ubutinganyi bwihishwa bazi ko tutabavumbura. Ariko byagiye hanze ibya DJ Brian, ko yigeze kubyerekana ko arimo gusundisha umukobwa mugenzi we. None se urumva atari abatinganyi barangiza bakatuvuga? Muganga gakondo Mutabazi, inzobere mu buvuzi gakondo. Waba ukora amafaranga agaca mu myanya y'intoki, waba warabuze akazi, warashoje amashuri yawe, waba ufite inyatsi, waba waribwe ukaba ushaka kugaruza ibyawe mu gihe gitoya, waba uri umusore ukaba warikinishije, waba ugeze igihe cyo kubaka urugo ukaba warabuze uwo murushingana, waba uri umugabo ukaba warabuze imbaraga zo gutera akabariro cyangwa urangiza vuba, waba uri umugore ukaba warabuze amavangingo cyangwa utaraciye imyeyo, waba ufite ikibazo cy'uburwayi butandukanye nka diyabete, umuvuduko w'amaraso, amarozi ndetse n'izindi, ubu igisubizo cyahageze. Igisubizo nta kindi, ni muganga gakondo Mutabazi. Muganga gakondo Mutabazi akorera mu karere ka Rwamagana. Ku bundi busobanuro mwamuhamagara kuri nomero zikurikira: 0790115365. Muganga gakondo Mutabazi, igisubizo ku buzima bwanyu. Yes, nyamusozi, akanizera kumeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Mwenye nitwa Ceketu Cekeco, ngazakina n'abana ukina na banyanasi uratandukanye mu bice bigiye bitandukanye, nsanga n'inkuta na sena nsina mitima kubankurikira nguramamagaye misaka yose. Yes. Ibyari umuhungu byahindutse umukobwa. Byari umuhungu byahindutse umukobwa. Byari umuhungu byahindutse umukobwa pe. Ubwo usigaye ntuje nubwo wabanyihaye ku rukundo rwanjye mba mpagazeho. Man, uzi ko abantu ubwo noneho washyizeho rouge beze, ni rouge beze, ni sinzi ibyo ari byo. Nawe ku munwa ndimo ndabona, ndimo nasebye idarapo ry'u Rwanda ryacu, man. Mbasuhuza cyane kabisa, amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Ni Satani Kayusi. Ndimo nasebye idarapo ryacu, man. Reba uburyo waryambaye, man, uburyo unameze, man, no. Ntabwo mba ndi kubisebya. Icya mbere cyo, burya imyenda iba ari imyenda, kandi ikindi, imyenda tuyambara kugira ngo duhishe umubiri, ntabwo tuyambara kugira ngo dusebye igihugu ngo nuko nambaye idarapo cyangwa gishushanyijeho idarapo. Ariko icy'ingenzi ni uko njye mba ndi proud y'icyo ndicyo. Ha, kuri iki Kigali News 5 Gusa mukore subscribe nyamara tuzuze 100, hanyuma abakeneye kwamamaza mwamamaze, hanyuma dukomeze dushimire muganga gakondo. Ngira ngo publicité muba mwayumvishije kandi azoze ku murongo. Ndi kumwe na Kayus, ni umusore ngira ngo ngiye muntu twahuye bwa mbere kuri YouTube, ndabeshya? Kabisa. Aba imihanda bayibojeje. Ntabwo mbizi, biraterwa namwe, biraterwa n'igihari. Man, ngo warongoye Dumba. Nyene. Niyo mpamvu nagutumye, warongoye Dumba. Nyene abenshi birimo kubatungura. Ko wamurongoye. Ko namurongoye. Ariko Ese Dumba ngo ni kurongora- umugore mu bandi, nawe nubwo ari umugabo. Kurongora ni icyaha? Iki cya mbere cyo sibyo. Nubwo bagenda badusebya ngo turabatinganyi, ariko kuba umutinganyi si icyaha, kandi nta n'itegeko rihari rihana ubutinganyi. Kandi ikindi, so nta n'itegeko rihari ribwemera, sibyo? Ariko ikintu nababwira cyo Itegeko ry'iki? Nta n'itegeko rihari rihana ubutinganyi, nta n'itegeko rihari ribwemera. Narengezemo. Ikindi, mugomba kumenya ko njyewe urukundo nakunze Dumba, rukumva igiheregana namwitangira, kandi njyewe nzi neza ko kuba namukunze nta n'icyaha kirimo. Banamupfira. Icya mbere cyo, Banamupfira. mba ngomba kubibabwira ko uriya ari we muntu wanjye duhuje sentiment. Uriya ntabwo ahuje sentiment na ba Jacques birirwa bamwikundishwaho. Ntago muri kumva, ntago sentiment za Dumba zihuje n'igitsina gabo, uri kubyumva? Ndakumva. Ntago zihuje n'igitsina gore. Uri kumva? Ntago sentiments za Dumba zihuje n'igitsina gore, zihuje n'igitsina gabo, cyane ko sentiments zanjye, sibyo, zihuza nize, kandi mba naramukunze mwihebeye, kuba naramurongoye, kuba naravuze ko afite ibinwa byiza, afite amaso meza, afite amaribori kandi ajya anyara. Burya Dumba aroroshye, afite umubiri wihariye, ntabwo ari nka ba bandi bose bameze nk'ibiti byambaye umwenda, bameze nk'uruzingo, sibyo? Cyane ko aka kanya kuba twahuye nk'umunyamakuru rwose, nkaba nakwitabye, nkaba numva nshaka kumenya ibintu muri kumvugaho muri rusange, harimo ba DJ Brian, harimo na ba Jackie. Cyambere cyo zira ni indaya, njye nta muriye nazo, genda umuhungu w'icyerekezo. Ubuse genda ndagira ngo nkubwire, niyamye ziriya ndaya. Zande? Iriya ndaya ngo ni Jackie, ndayiyamye, imvire mu buzima subutu kabisa, areke kungendaho. Nanjye sinigeze mugendaho, namwubahiye ibye, nanjye anyubahira ibyanjye. Ibiki byo yubashye? Namwubahiye ibye mu buzima busanzwe, icyo ari cyo, ibyo akora. Urukundo rwanjye rutandukanye na buriya busabwe yashyize ku karubanda. Njyewe ndi gushyira Jacques, Jackie. Jackie nyine, Jackie rwose. Iriya ni indaya yarwaye sida, mana, yo yihorera. Uriya Yarwaye sida ariheba, ahubwo abantu None se bamugana none se ari abantu uretse no kucyuma umuzamu, abantu bamugana, Jackie arwaye sida, ahubwo abantu bamugana mujye mwibuka ko Leta y'u Rwanda itubwira ngo twirinde sida, tujye twambara agakingirizo. None se arabona kujya kwikundishwa Dumba, kandi ngiye Dumba Ese mpari. Dumba ko ari umugore, ari ubwo ari umugabo we bakikundisha nawe? Uriya ni umugore. Ahubwo aze gushaka DJ Jackie aze gushaka DJ Brian. Sibyo. Ko Brian barya abakobwa bagenzi. Abo umutinganyi mugenzi wundi, sibyo? Sibyo, apana kuza anyinjira mu buzima. Nese azi urukundo nakunze Dumba ko rungana? Kandi ikindi, icya mbere cyo bashobora kubona umuntu yiturije, sibyo? Cyane ko nagiye mubona ku nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Nde? Kuri buriya busa bwe ngo ni Jackie. Jackie. Jewe ntabwo Erega Jackie nibyo yamuzanye imihanda, ari umwana mwiza, man, aba hariya. Niwe wamutegetse kwambara buriya busa? Oya. Se? Oya, aba ikano, aba nuzi Remera, ugana nuza, ndahibagiwe, muri feruje z'i Remera, ugakata iburyo bwawe usomwe i Kanombe, ndahibagiwe, ndaza kuhibuka. Nijya yamuzanye imana, ari umwana mwiza, ahubwo ngiye kubona mbona yatangiye kwigira umwana mubi, nsaba na polisi ko abakobwa nka bariya berekana ubwambure bwabo, urumva? Kandi nabishe no kuri Twitter, ubu yabaye ex, urumva? Nsaba ko bamujyana mu kigo ngororamuco kugira ngo n'abana bavuka ubu ngubu, abana b'abakobwa batazajya kwiga, si ukwigana se, ashobora kuba ari ibintu akora, urumva, bakagendera kuri, ugasanga abana bacu araboretse ngo ni umusitari, ngo ntacyo atinya, ngo ni ibiki. Urumva, umuntu nk'uriya ugeze ahantu ho kwambara ubusa, agashyira ubusa, man, uzi ko uriya mukobwa uriya Jackie, urumva, arimo aratuma cya cyubahiro turaha abagore n'agaciro tuha abakobwa, arimo arakibatesha. Kwanza uriya tunamuveho, Jackie tunamuveho, uriya ntabwo ari umuntu wo guhuza nanjye. Nta no Nta nubwo uriya njye namubonera igihe. Yaririmbye izi? Sibyo, ntazo yaririmbye, usibye nakubeshe. Ikintu gituma ba DJ Brian ni uko baterana tire range n'abandi. Ibintu byo guhora bakora ubutinganyi bwihishwa bazi ko tutabavumbura. Ariko byagiye hanze bya DJ Brian, ko yigeze kubyerekana ko arimo gusundisha umukobwa mugenzi we. None se urumva atari abatinganyi barangiza bakatuvuga nabi babikora? Uzi haramutse haje uburenganzira butuma ubutinganyi bukorwa bya nyabyo, haje nk'uburenganzira abatinganyi bugahabwa agaciro, uzi abantu bavumbuka babikora bihishyuza ukuntu bangana? Sikamwe mwatumye ubukene bwishe bamwe na bamwe mu rubyiruko ndetse no mu Rwanda. Ibirayi byarahenze, inyama zarahenze, umuceri yarahenze. Icya mbere cyo banyubahire uko nakuze n'uko ndi, bubahe urukundo rwanjye kandi bubahe ibyo navuze. Idumba ndabivugaho kuko njye nayimubonyeho. Turi kumvikana, abadukurikiye? Ibintu nababwiye mbihagazeho n'amaguru yanjye kugira ngo banabyemere. Njye nzanatera n'ivi, uri kumva, kugira ngo mbibereke. Kwanza si ugutera ivi, kugira ngo mbeshe abantu. Ikintu gishobora kubagaragariza ko nkunda Dumba nanamwihebeye mu by'ukuri, kigatuma ngaragaza urukundo rwa nyarwo, nuko Dumba igusezeranije. Wowe man, urapfukama. Bigusezeranije ko nakwihebeye, nagukunze, kandi nta n'uwo uzakundutira. Ikindi kintu nshimangiyeho ni uko ufite iminwa myiza iryoshye yoroshye, ni uko ufite amaribori kandi ufite ibyiso byiza rwose ubikaraga nkabona nanjye ubwanjye ndatwawe. Man, kuri seri. Nkanirangirizaho. Kuri seri. Biri serious. Dumba, I love you so much. Kanisoreze, nzareba uburyo Dumba nzamuhamagara tuvugane, mubaze Mr Kawusi, umwami w'inzuki, byatangaje wagwana. Oya, hari abantu batemera mu buzima, uri kumva? Hari abantu batemera mu buzima, sibyo? Njye narababwiye ngo muzajye mumenya ibyanyu, sibyo? Cyane ko nibazajya bavuga ngo umuntu ngo yarasaze, bazajye bamureka yisarire ku giti cye, sibyo? Kandi ikindi, ntawe natiye umunwa wo kuvuga ibindimo, nta n'uwo natiye umubiri wo kuncumita ngo bantere inyuma cyangwa ngo ngiye mbacumite, sibyo? Ngomba kurongora uko mbishaka, bakanswera uko mbyifuza, nanjye nkabaswera uko babyifuza, nkabanogereza, nkabakubitira, nta muntu n'umwe nsondetse. Turumvikana? Ikindi, mwe abanyamakuru namwe ndabiyamye kungendaho, muzajye mu amahoro, munyubahire urukundo rwanjye. It's okay? Mr Kawusi, mwami w'inzuki, reka tugushimire. Twizere ko urukundo rwa na Dumba bijyanye, ntabwo mbize ko njye ntabwo nemeranya n'abatinganyi, ko mutuma abakobwa bacu barabuze isoko, ndetse n'inzara iratwishe n'inyota iratwishe. Mwapfuye se? Mwaratuzanye. Nimba mwumva ko ari twe Ntabwo mwe mwapfuye, ko mwabibaseke. Twebwe twateje inzara gute? Ni twebwe tubabuza gukora? Mwakuye amaboko mu mufuka mugakora. Aha ndi mu kazi ariko. Nanjye ndi mu kazi kanjye. Yego. Ni mu kazi kanjye rero, ubyihanganire.